Salvation is my best gift ever. You're the tree of life. I was lost, now I am found. Tugiye gukomeza tureba inyuguti z'Igiheburayo n'ibisobanuro n'ingufu z'Igiheburayo. Muraho neza, mbaje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana, imigisha ituruka ku Mana ibagereho. Jamwe Muhirwa hero. Uyu munsi tugiye kubona inyuguti ya 19 y'Igiheburayo, ariyo kufu. Ariko mbere yo kuyibona, reka tubanze turebere hamwe inyuguti z'Igiheburayo tumaze kubona 18 zibanza. Twabonye Aleph, Bet, Gimel, Dalet, He, Vav, Zayin, Het, Tet, Yod, Haf, Lamed, Mem, Nun, Samech, Ayin, Fe na Tsadi. Uyu munsi tukaba tugiye kureba Kuf. Kuf yandikwa itya. Kuf mu Giheburayo, Kuf ikaba ifite umubare uyihagarariye 100 tuzareba, cyangwa se mu magambo arambuye mu Giheburayo ikandikwa itya: Kuf Kuf, Kuf, Vav na Pe. Kuf isobanura kwera, ariho biva Mwuka Wera, Mwuka Wera, kwera. Mwuka Wera mu Giheburayo, Umwuka Wera Umwuka Wera, abandi bita Roho Mutagatifu, mu Giheburayo yitwa Ruach Hakodesh, Ruach Hakodesh. Bikaba byandikwa gutya, Ruach Hakodesh, aribyo nzasobanura impamvu tugomba kubyandika mu Giheburayo Ruach Hakodesh, Ruach Hakodesh, Ruach Hakodesh. Lesh, Vav, Chet, Hey, Kaf, Vav, Dalet na Shin. Bikaba bisobanura iki rero? Mwuka Wera ava mu ijuru akaza mu mubiri wacu kugira ngo tubeho dusabane n'Imana. Niko Umwuka Wera ava mu ijuru akaza akanyura mu mubiri wacu kugira ngo yuzure akwire isi yose. Bivuze iki? Bivuze ko tugomba guhora twigorora n'Imana, kuko gahunda ituzana muri ino si ni ukugira ngo tube abakiranutsi. Ese turi abakiranutsi byuzuye bikwiriye? Twakora iki kugira ngo tube abakiranutsi bikwiriye? Twisuzume umunsi ku munsi, turebe niba dukiranuka tugendeye ku ijambo ry'Imana. Ni gute rero dukiranuka? Burya iyo dutsinze ibigeragezo duhura nabyo buri munsi, niko tugenda dusabana n'Imana, kandi iyo dutsinze ibyo bigeragezo bituma tubera abandi urumuri, kugira ngo nabo bavuge bati: "Niba uriya yarashoboye, uriya agakira biriya kubera Imana, natwe reka twizere Imana tuzabishobora." Nuko rero iyo dutsinze ibigeragezo tubera abandi urumuri n'ukwizera n'ukwihangana, kandi bakumva ko nabo bashoboye. Tugahora twibuka ko kandi ibi byose tubishozwa n'uko kugira ngo Imana ikorere muri twe inyura ku Mwuka Wera. Tugahora buri gihe dusaba Imana tuti: "Mana, mpa kumvira Mwuka Wera kugira nkurikize inzira zawe uko bikwiriye iteka ryose." Nuko rero twigorora n'Imana, dusabana n'Imana buri gihe, twibwira mu myumvire yacu ya buri gihe. Gukurikira icyo Imana ishaka atari amarangamutima yacu. Nuko dukurikira Imana, tukigorora nayo, ubundi tugatsinda ibigeragezo duhura nabyo mu bihe byose. Nuko rero dutsinde ibigeragezo duhura nabyo mu buzima, tubera abandi urumuri, nabo bo bakigirira icyizere cy'ejo hazaza. Murakoze rero, Imana ikomeze ibarinde. Shalom, shalom, shalom. Salvation is my best gift ever. You're the tree of life. I was lost, now I am found.